Muraho neza, mbanje kubasuhuza mbifuriza amahoro y'Imana, imigisha ituruka ku Mana ibagereho. Jean Muhirwa, uyu munsi tukaba tugiye gukomeza tuganira ku Giheburayo nk'uko twabitangiye. Tugiye kureba inyuguti ikurikiyeho, muzi neza ko ubushize twarebye Aleph, Bet, uyu munsi tugiye kureba Gimo. Gimo yandikwa gutya. Cyangwa Gimo mu Giheburayo ikaba yandikwa gutya Gimo ifite umubare gatatu ikaba imeze nk'umuntu ugenda. Umuntu uri kugenda. Bikaba bitubwira ko ushobora kwirukanka ariko ujye wibuka no kugaruka. Kwiruka no kugaruka. Kugaruka. Bikaba bitubwira iki rero? Bitubwira ko tugomba gukora ibikorwa byiza, ibikorwa byiza, gukora gukora ibikorwa byiza, kuko burya amagambo yose tuvuga n'ibikorwa dukora byose bitugiraho ingaruka, zaba mbi cyangwa zaba nziza. Amagambo cyangwa se ibikorwa izo ngaruka rero mbi bitugiraho cyangwa nziza bidukururira ibihano cyangwa se ingororano. Ibihano ibihano cyangwa se ibihembo. Gimo rero itwibutsa ko tugomba kubaho mu bwumvikane, ubusabane, kugira ngo tugire amahoro na bagenzi bacu. Bivuze ngo kugira ngo tube mu bwumvikane, ubusabane, cyangwa se ubwumvikane, nuko tugomba kuba turi muri Kristo. Kugira ngo tube muri Kristo, nuko tuba turi muri we, nawe ari muri twe. Muri we nawe ari muri twe. Ubwo rero niko tugira ubusabane n'ubwubahane n'ubwumvikane hagati yacu, tukabaho ubuzima bw'Imana twifuriza hagati yacu na bagenzi bacu, bityo tugakora ubushaka bw'Imana, tugusakaza mu bantu hirya no hino, twera imbuto nziza, tuzana abantu ku Mana, ari byo biduha ingorano mu ijuru. Murakoze rero, Imana ikomeze ibahe umugisha, naho utaha, Imana ibane namwe. Amen, amen, amen.